Umutubuzi ruharwa, nta n'isoni. Umutubuzi, ndi kwibeshya cyane, kurota? Wowe ntabwo uri kurota, uri muzima. Njye ndi umutubuzi. Nabibonye neza, ntabwo ari wowe landlord wa hano. Ahubwo wowe nuko wagiye ukifashisha nimero z'abandi. Z'abandi? Z'abandi nyine. Ibyo ni ibiki uri kumbwira, madamu? Njye ni ibiki ndi kukubwira? Ahubwo wowe mbwira, gute umuntu nkawe wifata ukaza witiriye abandi, ushaka kugera kuki? Niko mukobwa, kuba nagenda inuza impapuro z'ubutaka nicyo gitumye unyambura amazu yanjye? Warabohoje se? Ndayakwambura se arayo wubatse? Ariko numva Aho rero kubera abantu mwabaye babi. Babuja, Mwabaye ukomeje abatindi. kubigira Babuja, kumva ibindi. umpamagara. Niko. Sorry. Niko ushaka do. Yego boss. Uyu se ngo ni ibiki, ko numva ari kumbwira ibintu? Wimwita boss, kuko naje gusanga atari boss, ni umutubuzi ruharwa. Babara unkurire ingegera hano, babara unkurire ingegera hano kubera Babuja, reka nkwakire. Reka nzira namugusigira. Reka nkwakire, reka Ngo ndi nkwakire. umutubuzi njyewe? Jya hari Niko. ndagukubita ivi Ninde nk'iry'ihene. zukubita? Jya hariya. Njye ndi Uraza guhitamo. Ave. Hano hari itafari, urumva? Hari icyuma. Urahitamo icyo umuntu agukubita kugira ngo yishyure. Ubwo se wowe ari we wakubitwa iki muri ibyo bintu? Ari we wakubitwa iki? Ari njye nahitamo icyuma, kuko gihita gifata ku mutsi, nta bubabare wumva. Ariko itafari uzamo kubyimbirwa, hakazamo gukoboka, hakazamo ibintu byinshi. Nayo ni ibindi. N'ubutaha ntuzajya ujya kwiyita. Gukubita ntibikemewe. Ntabwo bikemewe. Yego. Ntukubite. Ariko se Mbaye wandetse iki? wa mugabo? Mbaye iki? Mbaye iki? Wandetse kuri Gukubita ntibikemewe, ndagukubise. Mbaye iki? Umuntu yatunga igipanga afite ubwoba nk'ubu? Niko. Ntibibaho. Kuri gushaka kuri Utangiye Maze kumenya amakuru yuko ari we, mbonye banyeje n'ifoto yiwe nsanga. None se muri mubiki? Ngwino hano sha, leta hapa ni kwa bibi. Leta hapa nikuoneshe basi. Nyakubahwa, Zana hano. turakwinginze, tubabarire pe.